Yes, reka nizere ko gahunda zimeze fresh, nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima Imana. Rayina meze neza. Murashima Imana. Murashimira Imana. N'abantu bake. Nge ndimo. Urimo. Yavugisha ukuri ntuvuge kuko nda. Kubera ko wansuye urimo. Yego. Ndagushimiye. Ariko ntaraza nari ntarajyamo. Wapi. Naguwana neza rero mese fresh ariko nta kibazo. Ndashimira Imana. Ndakomeye gose nk'amabuye. Urakomeye gose. Yego. Urasa neza gose. Thank you. Mese fresh ndabibona nta ribi. Iki kiganiro ntago bashyira abanya zakireyo. Yatagutuma flash. Yameza nabi cyane. Yamaza kumuni kukubwira ko usa neza bikara. Rero akazi kameze neza. Safa. Satati kuguye neza. Ndashimira leta we. Urukuryama bikavamo. Ese arya mbere batashyira kuri satatu mwatagasangahe. Kwatahaga cyangwa twatwa. Nafaga kazi sangapi? Saa 10:30. None bashyize kuri saa 3 n'undi stiri kuva ku kazi ni saa 5. Cyo mabwiriza se? Barabaryoheje vraiment. 9:05. Barabaryoheje. Ntabwo twaherukanaga kuri Baraka TV rero. Sha, hari haciyagahe. Haciyagahe. Ariko se ujye ukurikira Baraka cyane bimwe byawe. Kenshi cyane pe. Bahira wetse kuye bihenguru kuri Baraka. Te ku mutima. Kureba inkuru. Yego. Inkuru iherukaho ni iy'umuntu. Yaje ngo azanye ibiziti by'amajwi. Yego. Mbe ko mba nakurikije. Ari kuvuga ngo bari abantu bakora ibyaha ngo n'abanyabyaha. Ngo nimba ngo ari aba Satani. Twe turabakoze b'Imana. Njyewe ariko wowe sinza uherereye. Ndi umukozi w'Imana wa muntu. Ntabwo nari mizi niba muntu ari nkubajije. Ndi umukozi w'Imana. Imana ishimwe kabisa, Imana ihabwe icyubahiro. Nubwo n'abanyara banyikomye ngo ntagomba muri gospel. Gospel ni iki? Gospel no gusavinga ijambo ry'Imana. Umuntu n'ubu ni ijambo ry'Imana ndi kuvuga. Kwera imbuto nziza. Nawe ndi kuvuga ngo najye kwica. Kumanaginga ndora imbogo. Irasi gospel. Ubundi gospel ni ugukora ibikorwa byiza Imana ishima ntabyo. Cyane. Yego. Aho ngaho Imana hose ibyo ngibyo Imana ibireba ikabyishimira. Ntabwo gospel ari ukujya kuririmba. Yesu ashimwe. Ntabwo gospel ari bo nibyo birimo. Ariko gospel nyirizina. Nibyo ukora bijyanye n'umutima wawe. Bana bya bindi ukora wiyerekana. Harimo benshi cyane tujya tubona hano baza biyerekana bigira abantu beza ngo ni abakristo ngo babonye agakiza. Yego. Zatawe. Uhera bivuga ko batabonye agakiza arayira. Ntabwo njyewe ndi gakiza metre. Yego. Ntaho nahera mbihakana. Ariko bo ni ba gospel metre. Bamaze ko kuri muvinga muri gospel. Nta nubwo ndimo. Ntabwo ndimo rwose. Waba gutura umunyabyazi. Njye nawe ni umunyabyaha. Bisano ku isi hari uw'Imana yatumye yahaye jimeri na ntuzishinzwe kureba mu bantu ibyaha. Cyane. Bita abantu banyabyaha. Abintungane ni bande? Intungane ni zane. Niwita umuntu umunyabyaha wowe uri intungane? Simbizi. Ndakubajije. Ariko buri ukwita umunyabyaha wari intungane uko byagenda kose. Niko njye mbitekereje kuri iki. Abantu bazagikuzimu muri VIP section. Hari abantu bazajya ikuzimu muri VIP section bazi ko bizura ari ibyabo. Bagasanga wa wundi nkarayira bavugaga ngo ni umunyabyaha. Agiye muri VIP mu ijuru wowe ukisanga muri VIP kuzimu. Niko gahunda zimeze. Ko bimeze. Nahira reka nangire nya kuki. Nagiye mbona ikiganiro wakoze kuki warwanyije avuga ko Mutesi ari indaya kubwo kagiye gushaka gatatu. Reka kwanza mbanze nsobanurire iryo jambo uburaya. Uko barivuga banarisobanura. Umuntu iyo ari indaya bo reka ngende uko amategeko arisobanura. Itegeko bavuga ko
bavuga ko ikintu cyangwa se gikorwa cyaba yari uburaya uwagikoze yagikoze hari inyunga kigamijemo yigurisha kwigurisha kwishyurwa cyangwa ugikora wigurisha kugira ngo uguhe amafaranga cyangwa uguhe ibindi bintu n'icyo donc hari payment yabaye kugira ngo ukore icyo kintu cyangwa aragira ntago cyiye uretse mane soze hari payment iko niko navugita ko amategeko ariko abisobanura hari payment yabaye kugira ngo ukore icyo kintu ukanishyurwa noneho muri societe no mu bantu b'abanyamadini bavuga ko uburaya ari umuntu urumva ukoze imibonano mpuzabitsina n'abagabo barenze umwe haba mu buryo bwo kwishimisha haba mu buryo bwo kwishyurwa byose nyine bipfa kuba birenze ari umugabo urenze umwe ufata uyu ufata uri ufata niko societe tubifata n'abandi bemereye b'abanyamadini rero gushaka inshuro ya mbere ukabireka gushaka ya kabiri ukabireka gushaka ya gatatu ukabireka ntabwo ugiye mbyemera nk'uburaya kuko aho hombi n'ahantu bisobanura sibyo kuko haba muri sosiyete no kuva na sosiyete nyarwanda kuva na kera nta hantu umuntu washatse inshuro nyinshi bamwisindaye sibyo yego uretse babaheza nguni b'amadini bashaka kwihisha nyuma y'amarido y'amadini yego bagashaka gufata uburenganzira umuntu afite bakabumutukiramo yego ari hariho ntemeranya nabo kubera yuko nakabyisa uburaya kuko ari ubikomeje ngo Mutesi agiye gushaka inshuro ya gatatu ngo ari kubyita uburaya giye ku giti cyanjye nakabyisa uburaya igihe hari undi mugabo agiye gushakira undi mugabo yego icyo gihe ni uburaya kuko afite umugabo ready kujya gushaka undi rero ni mbihuza na bwa busobanuro natanze bw'igisobanuro cy'uburaya kuvuga ngo agiye kujya gukorana imibonano mpuzabitsina n'umugabo urenze umwe ariko nimba yarashatse bwa mbere bakarangizanya uwo akanamwibagirwa nta kinahura nawe akanashaka n'uwa kabiri bakarangizanya ntibakinahura kuri icyo gikorwa cy'abashakanye akaba agiye gushaka uwa gatatu urumva yego n'amahitamo arimo aragerageza kuba bitaramuhiriye bwa mbere bwa kabiri bwa gatatu ntabwo bimwambura uburenganzira bwo kuba yagira umukunzi cyangwa bwo kuba yagira urugo aracyafite uburenganzira still yagihumeka n'inshuro ya kane n'iya gatanu yayishaka simbe mushyigikiye yego ntabwo ndimo shishikariza abantu ngo nimushake inshuro nyinshi ariko igihe ibintu byanze utabonye amahirwe mu bintu keep trying ntabwo reka nze mbaze nk'abavuga ko atabikwiye nibatubwire uko bumva yakabigenje niba bananiranywe agumira aho ngaho ntashake batubwire muri komande ahubwo abantu barimo bamuvuga ngo ntakwiye gushaka umugabo wa gatatu bo barimo bashaka kumusunikiriza mu buraya kuko kudashaka undi mugabo urumva akicara hariye hari ibintu urumva wowe ubwawe wabwira intekerezo zawe ariko utabwira umubiri wawe ubwonko bwawe wabubwira ngo iki kintu ntugikore sibyo ariko umubiri wawe ntiwawubwira ngo iki kintu ntugishake aracyari muto urumva kuba yakenera umugabo ni ibintu bisanzwe nk'ikiremwa muntu rero abo ngabo barimo bamurwanya kudashaka undi mugabo wa gatatu ni nko kumubwira ngo igihe umubiri wawe gusabye kiriya kintu uzace ku ruhande ubyikorere barimo baramusunikira mu buraya yego kontrere y'ibyo barimo bashaka gukwepa nibamureka ashake kuko nibwo buryo bwo kwirinda ubwo buraya barimo bamushinja kuko azaba afite umugabo azaba afite her own property inside the house babana under the same roof urumva nuvuga ngo icyo gihe ntabwo azakenera umugabo ngo amwifuze uri hariya mufatirane n'uri hariya mufatirane n'undi wese amufatira igihe cyose yabakoze uburaya ariko namushaka azaba ari kumwe n'umugabo umwe yego ntabwo ari uburaya kuko ari kumwe n'umugabo umwe yes ubwo rayira nawe bihuriye no kuba muhuje story uko nawe story yawe nzi nuko wa mbere byanze gashaka kwa kabiri cyo mpamvu wamushyigikiye ntabwo ariyo mpamvu namushyigikiye actually kubera yuko njyewe ni amahitamo yanjye kuri njye biranashoboka ko na story ntizidahuye kubera yuko njyewe yenda ibyatumye ibya mbere bipfa nkabivamo ntabwo ari we byatumye ibyo bipfa sibyo ahubwo njye ndimo ndagerageza gusobanura icyo abantu barimo bita uburaya hano yego kwita ikintu uburaya kiba uburaya igihe device imwe ikonekise kuri ebyiri cyangwa kuzirenze ebyiri kuzirenze imwe nyine icyo gihe
urimo urakora uburaya igihe ubonana n'umugabo urenze umwe uri gukora uburaya ariko ni mufasha umwanzuro tu enough is enough now I can engage myself reka njye muri ibi bintu ntuze nta buraya ufite kuko ubugiye gushaka umugabo uyu umwe nkuko nuwo nguri mu gushinja uburaya afite umugabo uyu umwe nakabyisa uburaya ndabidonya bisobanure nakabyisa uburaya mutesi abaye afite umugabo tubizi ko hari umugabo asize inyuma agiye gushakira hundi poligami polyandry ku bagore niko babyita polyandry mu Rwanda niyemese ibyihugu bimwe na bimwe njya mbona ngo abagore bemere gushaka umugabo urenze umwe sibyo uyo ni imico yabo bo ntibanabyita uburaya kuko ni imico yabo twebwe rero hano kuko polyandry itemewe iyo bagufashe n'umugabo urenze umwe uburindaye ubwo rero nabisobanuye igihe we agiye gushaka umugabo umwe akavuga tuyu ni umugabo wanjye umugabo nawe tuyu ni umugore wanjye aba bantu barahereye babyita uburaya ahubwo nibaramuka babonye ashatse bakamubonana n'undi mugabo utari wa wundi yashatse abaribwo bazamwita indaya aho babifitiye uburenganzira ariko for now ntibamureke bamureke reka ngaruke ku kiganiro wakoze wagize uti abavuga mutesi nuko bamubona muri etaje bakamugira ishyari wabishingiye ku cyari umwe mu babivuga bamwaganiriye ntabwo jyewe ikiganiro nakoze by the way umwe nakirebe kuri iketi bishoboza kiriho nagiye nshyiramo amashusho ndetse n'amajwi y'ubwite yagiye akoresha yego jyewe nasesenguye ayo mashusho n'amajwi sibyo hari aho umugore yageze aravuga ngo n'umujinya mwinshi mbibona amakana ako nkashyira ku ruhande hari naho yageze avuga ibibi byinshi yaratangira avuga ngo jyewe rero iwacu ngo ntabwo ngo badutoje ngo kutavuga ibibi by'umuntu ngo tutozwa ngo kuvuga ibyiza gusa si uko atangiye arabanje arabisasira abantu babanze bumve ko ari umwana mwiza iwabo barabatoje bararezwe bo bararezwe ujya bavuga ibyiza gusa ibibi by'abantu ntibabivuge arangije ahita atangira kuvuga ibigwi bya mugenzi we yarasambanye yambaye ikanzu y'umutuku y'umuhondo yavuze ngo afunze imisatsi nkuko yayifunze njye ndimo ndavuga ibintu yavuze uyu muntu atazagera nuza ngo agerekeho avuge ibintu ntavuze ndi gute ni copy and paste ndi kuvuga ibintu yavuze biriya bintu nabibonyemo ikibazo kubera iki kubera yuko yabanje avuga ko babahuriye kuri Facebook baba n'inshuti bakajya bajyana mu bwiriza ngo bahurira Uganda ngo mu kubwiriza ubutumwa urumva umuntu iyo mwabaye inshuti uko biri kose nubwo yaba yaragukoreye ibibi ibi 99 yego harimo kimwe gusa kiza kubera icyo gospinga ujya mu matiku y'ibyo bibi gusa cya kindi kiza ukakibagirwa nta hantu na hamwe mu biganiro yatanze nigize mbona avuga icyiza na kimwe mutesi yamukoreye kandi turabizi ko yamwohereje n'amafaranga ajya kuvuza umwana mu hanze mutesi yamuhaye amafaranga buriya 100,000 yarayamuhaye ariko mu byo yagospingaga ntabyo yavuze ese wabwiwe n'iki ko mutesi yatanze 100,000 ndabizi kuko nyuma baje kumucukumbura hari ahantu nabonye ikiganiro bamucukumbuye nabwo baramubaza ati ese ko bari kuvuga ati kuki ibi bintu ubizuye none ahangaha utabizuye umunsi biba cyangwa kuki wemeye ko akoherereza amafaranga kandi mwari mufitanye ikibazo wumva nabyo ntashaka no kubimushimira ayo mafaranga warayanyohereje ngo atampamagaye ngo atanangishije excuse me siwe ni kuriya abantu bakira nimba ari kuriya abantu bakira Imana ntizamubukire nka buriya oya biriya bintu babyita ubukira buheri ni nyirabuheri kwihenura kuriya ngo umuntu ngo yamama ngo yayampaye ngo ntayamusabye ngo atanamvugishije ko wabimenye nyuma yaho atakuvugishije kandi ukabimenya ko ari wawe yakorera kutayatereye ngo uyamusubize wenda yaramusubije bari kubimenya gute ntabyo yamushubije ntabyo yamushubije kuko mu byo yavuze ntabyo yavuze kandi nkurikije uburyo kindi kubona ari kwiremera cyane aza ko yaramushubije burya ari kumanika n'icyapa ku muhanda akavuga ngo nasubije amafaranga y'abandi akayashyiraho ko yamushubije
Nese ragira reka nkubaze ku cyawe giti nicyo ushinja Mutesi zino saha Mutesi ikintu mushinja ni kimwe ariko nawe akunda kubyivugira ko akenshi umwarimu wawe ari amakosa yawe yanyuma yego ariwe mwarimu wawe mwiza kwiye kwigira ku makosa yawe yanyuma akunda kuvuga nawe muri kiye nikibwiriza yakoze aritsindagira cyane ibyo jambo numva ni somo ryiza ni motivation quotes yego so ikintu mushinja ni ukuba yaremeye kuri level ye kuri level ye guhereza umwanya abantu baciriritse kwinjira mu buzima bwe nizo ngaruka z'ibi byose birimo bimuba ntabwo iyo ngo yo wotanye n'imbara n'imbwa zigusiga imbaraga se niko babivuga sibyo yego Iyo watanye n'imbwa zigira gute? Zigusiga imbaragasa. Zigusiga imbaragasa. Hagati ubwo se Eliane mwisimye. Yego. Iyo watanye n'imbwa zigira gute? Zigusiga imbaragasa. Zigusiga imbaragasa. Rero ni yihanganire anemere asogongere ku ngaruka zikose yakoze ryo kwinjiza abantu baciritse mu buzima bwe. Ni yemere umusiga imbaragasa. Exactly. Kuko yinjije imbwa mu buzima bwe. None se ubu ngubu ahantu ndi kubivugira we ko bari abantu bari inshuti we abuze ikintu kimwe kibi abaziho ntagakibuze none se nta muntu afite wo kukivuga arabufite nuko afite indangagaciro na personality itamwemerera kujya ku karubanda avuga ubusa afite byinshi byo kuvuga kandi byiza byubaka abantu bariya rero ibyo bari kuvuga ntabwo biri kutwubaka twebwe bituma ari iki umuntu arava ku kinyamakuru cya mbere agahindura akajya ku cya kabiri akakivaho akajya ku cya gatatu avuga inkuru imwe same story asiga agasiga ibiri urabona bamucoma bamfashe bansobanure hano hantu mucoma hari ukuntu ashyiraho inyama ijwi nabonye kare agashyiraho ikirungo cya mbere sibyo akabona ntibifashe akazana sosi tomate akongera akamijira agashyiraho akabona ntibifashe akazana amagi agashyiraho nibyo uriya mugore arimo arakora ari kujya ku kinyamakuru cya mbere akabona aho hantu yenda ntabwo bumvishe inkuru message yatanze ahindura ati mushyireho no ku cya kabiri none se nk'umukozi w'Imana nk'umushumba nk'umushumba yahamagariwe kuza kuvuga mugenzi we mwene se cyangwa yahamagariwe kuza kubwira ubutumwa bwiza barayira bataba muri gospel nabo baze muri gospel none se buriya adufashije iki twe tutaba muri gospel adufashije kumera nkawe God forbid, sing America. God forbid. God forbid. Nawe utangiye kwihenura. Ntabwo nihenuye sinzigera nanihenura. Ariko rwose Imana izandinde kugira umunwa nkuriya. Turafite abantu benshi cyane baduhemukiye wa muntu. Urese turabazana hano kuri kamera. Hari uwo mbona nzana kuri kamera umuntu ngo. None se we kugira ngo iriya nkuru iyo ivuga basi once akarekero bya FPR biciyemo aka ariko ikibazo jya hantu naboneye ikibazo ko ari ishyari yego guhinduranya kamera va kuri kamera imwe ajya ku yindi va ku yindi ajya ku yindi yarangiza akanishyira hejuru akiyemera ngo kuva 2016 kuva 2016 yanarumwe rwose bamubajije bati bari bamubajije kuri iriya ntuza navuze bikira kintu navuze uti ushobora kuba waramugira ishyari kandi koko ndacyana bisubiramo urango urafite ishyari Mutesi arangije atavuga ngo none se ngo ubugiye kuva 2016 umva ibintu arimo arwanisha we ngo kuva 2016 ngo ntaba mu kode ngo yagiye mu modoka itari muri kredi ibintu byinshi cyane byo kuvuga ibigwi ntazi ese biriya bintu umwana harya we hagati turi 2023 hagati ya 2023 na 2016 iyi period hagati nibwo umwana we yarwaye kandi twaramubonye kuri kamera arimo amarira menshi cyane asabiriza none se arimo arisingiza ibyo bisingizo byose nuko kwihimbaza ubwo butunzi bwari buri hehe igihe yararimo asabiriza avuze induru arira wenda bwabaye bukeye bwamubanye buke nta nicyo binatwaye no gusaba ubufasha ntacyo bitwaye ariko tujye twemera urumva intege nke zacu tureke kwishyira hejuru tureke kumva ko
tureke kumva ko ntabwo twagirira ishyari gewe mutesi ishyari ndari mufitiye yego gereka mbyemere mutesi ishyari ndari mufitiye ariko simufitiye ishyari ryo kuza kuvuga nabi umuvuga nabi kumusebya urumva fite ishyari ryo kuba nakora cyane nange nkagera ku byo yagezeho sibyo ni naryo ishyari nawe yakabaye ageraho apana kuza kuri kamera kuza kuvuga ibi bibi amusebye ngo kujya ngo amusenge nagasenyeka n'umugore nagasenyeka muri anumi Niko. Ah, nabanditse muri message ngo ngagira umunwa muremure Eliane. Ari ka abantu namwe mu kurengera rero mu mubyeyi byaye ngafite umunwa muremure no kurengera. Eh, sinzi ikintu ari kuvuga. Ari cyo bivuze. Ntabwo ntukana. Sinzi ikintu ari kwipimisha ariko ari kurengera nyine. Abantu badu. Ahubwo agira amagambo menshi. Agira amagambo menshi natari ngombwa. Yego. Icyo nicyo abantu bari kuvuga rero ndo umunwa muremure. Iminwa yo sinzi uburyo cyo bayipimamo kugira ngo bamenye umunwa mugufi n'umuremure. Aho haba hajemo kurengera. Kuko uriya mubyeyi nta kintu mfa nawe nta n'ikibi mwifuriza. Kandi ubwo nakwifuza ko abantu bamutuka. Ariko niyemere tumubwize ukuri fact, tumuhe ukuri kufite n'ibimenyetso. Ishyari rifite nta byemere nimba adafite ishyari. Afite akantu kaka depression urumva ntazahantu gaturuka kandi gashobora kuba gaturuka muri biriya bintu ahora yihimbaza ngo jyewe ngo mfite ibintu byinshi cyane ngo mpomba ngo mfite umugabo ngo abana ngo n'umuryango ariko uriya muryango ahora avuga ngo afite umumari iki muri bibe bamucecekesheje ntabwo abona ko ari ikibazo nimba se mu rugari uyoboye urukumva bamucecekesha gute nimbare ugiye na byose akaba bati no munsi ndajya ha ibintu nk'ibyo cyangwa se niba babyumvikanaho ntacyo bibatwaye urukumva byanze uburenganzira bwabo ariko gusa nibura ngo ntanduri ivugira ubusa ku musozi narebe ibyo rubanda bari kumubwira narebe ibyo public irimo imubwira comment nyinshi zirimo ziramublaminga zirimo ziramuhagarika ngo stop nyamara nubwo wabutemera inama for once yemera inama ku bwari kuko ntabwo abantu bose bari hano bari kumubwira ngo rekeraho bamwanga sibyo ni urukundo bamufitiye rw'uko babona ko ibyo arimo ntabwo ari byo ariko wakoze ibyakujyanye ukareba kwiri gusebanya reka nkwibwire rata mutesi wanjye rero iyo sandi injiji ngiyo ni sandi ikaba n'injiji etc yandika byinshi ariko Eliane wowe uri umukiranutsi none se wowe wagusebya cyangwa akajyana ibyawe ku mihanda wakwishima ni ukuri nturi umugore mwiza ariko nkubaze uvugira murumuna wawe nta munwa agira cyangwa ni uko uri inshyano mutesi uvuga imana imwumva kurusha uko ikumva warabuze ngo yaraguhaye ubufasha igihe washakishaga ayo kwivuza umwana wakabaye warabonye ko nubwo ibyo byabayeho byarangiye kandi umenye ko umugabo niwe utereta mubwiye uwo mugabo n'ukuvuga ngo yashaka kumubwira ngo umugabo niwe utereta uwo mugabo uri kuvuga bashatse kujyana niba byanabayeho niwe wateretaga Mutesi ariko hari n'ikindi reka ngaruke kuri iyo story y'umugabo ngo batwaye uriya mugabo ndibaza bamufatiye imbunda baramubwira ngo ngo tugende n'utaza ndakurasa simbizi uburyo bamwambitse ikiziriko mu ijosi baramubwira ati barakurura tuvayo cishwa sinzi uburyo Mutesi abatwara kuko si uwa mbere numvise yatwara n'ibibazo ndimo nibaza yego nshaka guhuza n'ibyo uwo muvandimwe avuze aho ngaho kandi uwo muvandimwe ari mukuri kwinshi cyane uriya mugabo ariko niba namuhana amahoro sibyo numvise bamuvuga cyane banavuga n'amazina ngo ni France sibyo reka muvuge ko ntabwo ari jye wamuzanye kuri aha bamuvuze mwene babone François kandi hari aho bivugwa ngo muramukazi we ni muramukazi we François hari naho bivugwa ngo wiyemereye ko yaryamanye na Mutesi ngo wiyemereye yiyemereye ngo ko yaryamanye na Mutesi arabyivugira ngo yego jyewe ntabwo ndi hano mpakana inkuru yavuzwe ko Mutesi yaba yaryamanye na France sibyo nta nubwo ndi n'ahantu mbyemeza kuko sinari impari sibyo ndi hano nshaka ahantu nshaka gusesengwa nshaka no kuvuga ni Mutesi ntabwo ari alien ntabwo ari kivejuru sibyo kuko ibivejuru nibyo biremwa biremye nkuko bitaremye nkuko abantu baremye sibyo amarangamutima agiye muntu gerayira nk'umuntu
ntabwo ari yo maranga mutima ikivejuru gifite yego ikivejuru nicyo kiremye mu buryo butandukanye n'ikiremwa muntu rero ikiremwa muntu aho kiva kikagera ibyaba kuri jyewe nibyo byaba kuri wowe ibyaba kuri wowe nibyo byaba kuri uri none so ngo urimo umushinja ngo yasembanye na ngo yasambanye ngo na France ubu wazana imashini ipima yasanga umugabo babana ari we mugabo wenyine babana baryamanye birashoboka nso ntabantu bava kwisi baryamanye nabo birashoboka nyine sawa ntabyemeye ntacyo birashoboka ntabwo ndimo ndana mushinja uburaya rwose abantu ntibanyumve nabi ariko icyo nshaka kuvuga urumva nimba Mutesera aryamanye na France ubyo yaryamanye na François hari umugabo acinye yari singo umugabo aramwizanira by the way aranamubesha ntiyamubwiza ukuri kwa asha afite umugore yego undi nawe yumva ko imana imushumbushije giye kubona umugabo barihuse ubwo rero kuza kuzamura ngo Mutesi yaryamanye na François sibyo kina kibazo mbibonamo ntacyo kiri hehe Mutesi nta mugabo yacaga inyuma yari singo singo wandi sachi ni ukuvuga ngo nimba mbyumva neza ubwo byarabaye ahubwo baryamanye uretse nakubwiye ntabwo ndi hano nemeza iyi nkuru nta nubwo ndi hano nyihakana kuko I was not there ntabwo nari mpari yego ariko nimba bya let's assume reka tuvuge ko byabaye bararyamanye nimba bararyamanye Mutesi nta mugabo yacaga inyuma ntaburaya yakoze yego nitujya mu myemere na position afite na titre bari kubyita ngo nuburaya aho naho ndabapuru nabo kuko nimba yararyamanye n'umugabo urumva nta gushingiranwa kwabaye imbere y'itorero nk'uko babyemera icyo giye mu myemere bibaye uburaya sibyo ariko nabwo ntidufite uburenganzira bwo kumutera amabuye kuko n'umuntu uko pastor acika agataka inzoga akoze icyaha nk'uko nandi nawe yakoze icyaha uko nuri yakwedu uyu muntu arimo amuvuga nawe arimo arakora icyaha still anabyemera ahubwo nihana ari gukora icyaha cyo gusebya mugenzi we haba mu mategeko y'isi ni icyaha yaba mu mategeko imbere y'Imana ni icyaha sibyo ubwo rero ntatandukaniro mbona ry'icyaha Mutesi yakoze aryamana na François ni icyaha Everian nimba Everiane arimo akora sebya mugenzi imbere y'Imana nawe afite icyaha ahubwo aho bitandukaniye yenda Mutesi yarakihanye cyangwa ntarakihana none Everiane aracyakataza asebanya nusa reka nkubazarayira impamvu nyamukuru yaguteye kuba byakubabaza ni iyihe wowe impamvu nyamukuru yatumye bino bintu bikubabaza mamu nyamukuru yanteye kubabara urumva kuba Everiane Everiane hari Eliane Eliane yavuze gato nakuze wowe nta n'impamvu njya mu marira iki subundi kune nta cyo bimumariye nta nange nta cyo bimariye biraho birasekeje noneho rero kuba Eliane urumva yarazamuye kiriya kibazo akakigira personal nimvuga personal kigize nk'ahari urumva agishyiramo imbaraga z'umurengera naho zidakenewe kugira ngo ameze nk'uri gutsindagira mu bantu ibintu ameze nk'uri kwangisha abantu Mutesi nge niko nabibonye mumbabarire munyihangane mbivuge muri ubu buryo ameze nk'uri gushaka kwangisha abantu Mutesi sibyo ni naho byambabarije kubera iki kubera yuko ntabwo iyi bato nimba ndi bubyite bato ubundi muri bato ni njyarugamba warakubita ndarakubita ariko undi arimo aravuga aradudubiza amagambo undi yamwihoreye nta kiba aramuvugaho niho hantu rero byambabarije ndavugana ariko uyu mugore yakomeje gusebya mugenzi we yicecekeye akamwihorera amushaka hiki nta n'ikindi kintu kuko bombi hawo murira nabo wamugana simba muri gospel nge mba muri sekiro reka abantu nabo abantu bagira bihangana yes mu kandi kambonye message ari umukobwa imana imwakiye no mubayo ari imbaga muri healing yitabye imana usiko umuntu yanditse commenting uyu mukobwa ngo gukinga tarere yani wapfuye hagapfu no mukobwa ariko abantu nabo basegeye bafite umutima mubi mubi guteye ubwoba nabwo Eliane urumva yapfa kuko uwo ngo wabivuze sibyo kandi abantu nabo bishaka gufata urwango urumva wagire personal kuko Eliane yafashe ibi bintu akabigira personal ku giti cye bifata rero nabo
beef iri hagati ya Mutesi na Eliane ngo nabo bayigire personal babizamukire kuri kwe niba nakumwubahire urumva ariko natanga kuri kutarimo gusebanya sibyo je wa buranemera je ndiba nagira ngo haru wandi mu fan ha ha ndi mu fan ahangaje ndi hagati ikiri kutuma ngira uruhande rumwe nkwepa nkagira urwo nsikamera cyane nuko ruriya narwo rurimo rutsikamera urundi ruhande kandi rudufite cyurukoto none se ubu ngubu usanze umuntu ku muhanda arimo bamutimbagura bamuhondagura uwo bakubita atanenyigambura atanabatunga urutoki wakwatakana watakuri gukubita arimo arahohotera niwe wahanda wasanga ngo impamvu atari gutaka aziko icyo bari kumuhora ari ikosa akavuga ati nimvuga kandi naguye mu makosa ariho biba ari ibibazo akituriza none se ikosa ryose bisobanura ngo umuntu turi mwiciremo cyangwa ahubwo turamuhanura ntabwo kuba umuntu yakoze ikosa bisobanura ngo tumwice birya n'ubwicanyi arimo aramwica mu mutima arimo aramwica mu mitekerezo arimo aramwica mu maranga mutima nta muntu wagusebya kuriya ngo usigare nta kantu na gato wagahindutse muri wowe biriya bintu arimo ni ihoterwa arimo amukorera arimo amukorera ihohotera narekeraho nta muntu umwangana rwose ntanagire ngo ujye hara ariko ntabwo nemera ibintu arimo arakora jamais sibyo simwanga ariko nanga ibyo arimo akora simwanga ariko ndi kwanga ibyo arimo avuga naza mu Rwanda azakwereka dore ko utabona ubushobozi mu busange burayi ngo naza mu Rwanda azakwereka nani mu Rwanda sabo se hawe kazi anakana nyiyereka uyu ntabwo wabona ubushobozi ngo umusange burayi harya ngiye ntimwantunga kamera nkasaba ubufasha kandi wabusabiye umwana yari arwaye noneho genda avuga ko ari ibyo urwaye buriya urangira umwana wawe ntabwo umwana uri fandarayizing ajya iburayira ubusobozi buryo ntabwo nabona urangira umwana wawe dukora umwana urangira umwana wawe turwara god forbid imana urangira umwana wawe nyenda arwara nta mikino tuyapasure hanyuma aragira ugakeka ko impamvu rero abikora ari nk'iyi ishyari n'ishyari n'ishyari n'inzika kandi ntabwo umukozi w'imana yakabaye agira inzika ntabwo umukozi w'imana yakabaye agira ishyari ntabwo umukozi w'imana yakabaye agira akangurumwa mu mutima we ese ko arimo yatsimbaraye ku kintu cy'uko ngo bamusaba imbabazi use buriya arareba akabona ziriya mbabazi zo baramutse bazimusabye yarinze kuzirwanira intambara agakomereka amasasa akamwinkana intambara arwanye ntabwo ntabwo yose wa muntu intambara arwanye reba amasasu yamwinjiye ukuntu angana amasasu ndi kuvuga n'aya magambo barimo bamutuka tutsi ibintu byose barimo bamubwira intambara arwanye ese izo mbabazi zo yarwaniye kugeza ubwo bamwinjizamo ibisongo bingana gutya by'amagambo ameze gutya izi mbabazi bazimusabye zamunyura hari kandi bino bintu rega tujye turabwira ko binabasuzuguza ngeje undi muntu yarutse kumpamagara ati Eliane turahuye hano iburayi ndebye umunwa bafite ndebye n'ukuntu yambaye ati numva isoni ziranyisha ati nshaka kumugurira imyenda urukumva yabaga atavuga ayo magambo asebya abantu uwo muntu wenda ntabwo yakabaye yabimbwiye atyo ngo ashaka kumugurira imyenda byagenze gute se icyo nshaka kukubwira muri make urikumva nyine bahuye ngo agiye gusenga bonane kuri bonane nyine abantu bagiye kuraramo umwaka uri kurangira arambwiye ati uriya mugore amagambo afite n'uko ameza ati nabanye bitandukanye twahuye mbona ni nk'umuntu ugiye kugira ute kubagarira amashaza ngo afite ngo gakize urukumva ni bya bintu biva ni bya bakoze umutambyi umwe mu batanu si byo agakiza ni iki agakiza ni iki agakiza ni ukwemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe niko gakiza ni ukwemera ko Yesu Kristo yaducunguriye ku musaraba none se abandi yakambuye bamubwiye ko batamwemera abandi yakambuye bamubwiye ko batamwemera simbizi nese ko ntari naganira nawe ibintu by'imyemerere na yabivuze ako wa muntu we kuba kuri iyi mihanda wajye oya yabivuze ariko wasanga hari aho afite agakiza ngo bane nako bafite ngo ntiyana kwicara Jesus cyane yabuze sewe uri ya biriya ni ibikura niko biravuga ngo kwishyira hejuru bibanziriza kugwa hari aho nabonye avuga ngo nta wari umukozi w'Imana yitwa Pasteur Inde Pasteur Claude nguriya ngo naho nakwicara ntiyahica ngo appointment mbona ngo ngo ntitwahahurira ndavuze ariko iyi mana iri hehe irimo irebera ibintu gusa icyo nshaka kubabwira muri rusange abakozi b'imana tubona mu ibintu by'amatiku impamvu nari mvuze ibyo ngibyo
nibazaje bagira ngo uko bavuga abantu barabuba abantu barabasuzugura we noneho byamugabanyije umunzane nimbaruri hano wamanutse uri hano sibyo kubera ibintu ari mavuga kubera ibintu buriya hari kuvuga ngo amagambo avuga ngo ni nka yabarozi afite amagambo mabi cyane mu kanwa ngo nje ndi kuvuga commentaire nagiye nsoma afite amagambo mabi cyane mu kanwa ke yewe ntabwo ndimo ngerageza kugira ngo mu tsikamire urundi ruhande ndukwepe urumva narwo naruvuze sibyo uriya kuba yarakoze kiriya nimba cyarabayeho koko mutesi urumva kuba yarakoze kiriya cyarabayeho koko ari umushumba yakoze icyaha mu myemerere yego cyane niko mbyita yego yakoze icyaha mu myemerere kandi abantu twigize abacamanza b'Imana hano ku isi tugashaka umuntu kumuremereza kumwikoreza amabuye kumutereka amabuye n'iki twamutsikamira icyo cyaha nimba aravuye kugikora ahindukira avuye ntituzi uburyo ki yihanye yihanye n'umubano afitanye n'Imana bimuhatiza gusaba imbabazi kuko Imana nimba yaramubabariye nese ubundi araza kudusaba imbabazi nitwe twasambanye nawe nicyo kibazo ndi kwibaza uriya nabitandarajemo uriya mugabo si Ya mugabo sinwa ko yatandaraje mu kibazo. Ngitira ine. Gitandaraje singamwe ndere baje gavuga mu cyaro byita kwandarika. Oya. Gitandaraza. Ugufata kuguru kumwe kagushira hari ya ukunduka. Mu cyaro babyitaga gushwandarika. Aya. Oya gutandaraza ni nko gutangira iki. Rero uburyo ndi kuvuga namu impamvu mbyise ngo yabitandarajemo nuko ntatangaza amakuru ataragera nta kinyamakuru ataragera avuga ibyo bintu urumva nduvuga ngo yatanga tanze gutandaraza bituruka ku izambo tukakwirambo gutandarara urumva yatanga tanze ahantu hose ariyo avuga ibintu bimwe gusa rero ndibaza uyu mugore uri kuvuga ikibazo cyamuri umuntu we muri buriya buryo buremereye kuriya iyo kiza kuba ikibazo cye n'uno byari kugenda gute reka nkwereke reka mpamagare Pastor Mutesi mvuge ukuntu gahunda zimeze none se rayira ubu ngubu zino ntambara z'amadini n'imyemerere n'imyizere tuzazikizwa n'iki tuzikizwa n'iki se zakomeza zirwanwa n'abazi njye gusa Pastor Mutesi we nta kibazo afite ariturije ari kwigisha ijambo ry'Imana nkuko yabihamagariwe munyi nawe ari kuvuga amatiko cyane ariyo yahamagariwe simbizi buri wese ngo buri wese ngo azahembwa ngo n'umwami we cyane narindira umwami waraje amuhembe vuba ukuri ko Imana azamuhemba buriya ntazagira umuntu kubeshya umuriza amarira umuntu sibyo yego hari abantu bagira amarira ari très dangereux rero nuriza umuntu amarira kandi ntutekereze ko kuba mubona Mutesi ari strong kuriya kandi akomeye ugire ngo ntibyamukomerekeje byaramukomerekeje byaranamubabaje nose kukimwumva hanze gutya byaramubabaje uko biri kose rero nubwo atariza amarira ngo atakare hasi arayo yaririye mu mutima ari amarira zahagama uriya mugore w'umusebyo kuki se umva ko kubivuga we Mutesi ataramarira yamurijije mbere arizande Eliane wenda kaza kubivuga ni nko kumwimura none se nimba yaramuririje mu gikari nawe yamuririza mu gikari kuki yamuzanye ku irembo urumva adafite ubugome ahubwo ndenga kamere wowe umuntu agukubite mu gikari wowe umuzanye ku irembo urumva wowe umubi ninde wowe agukubite mu gikari nibura yagupfuye so agasoni yaguhishe wowe umuzanye ku irembo kugira ngo n'isi ibone yuko uri kumukubita wowe umugome nuko ndi kubivuga mukabifata ukundi kuntu n'ubugome n'ubugome kuzana umuntu ku irembo ngo werekane ko urimo umukubita gusa ni ubumuntu bubirimo haba hajemo n'akantu ko gushinyagura uri kumukubita yego iyo umukubitira mu gikari cyari kuba ari wani wani wini wini nyina ni kimwe kumwe yakubise n'undi yagukubise urumva ariko guhita ubizana n'abantu hiyongereho nuko abantu bakabone kuri kumukubita cyane ukaba ari umushinyagura ntaye nk'amwakabyara bisa umuntu uri no kumushinyagurira izi ntambara ntabwo zizarangira kubera ko we ikintu Mutesi yakoze yacecetse kandi baravuga ngo urasiranse karumereza imbesire nabona yamwihorera azaceceka n'abafunga umuntu nta kindi azakomeza nyine abona abantu babihaza niba kinabyumva nagira wabonye inkuru nakoze ejo bundi
umugabo ari kuza kuvuga ko yafashe umugore ari kuri video ko yambaye ubusa. Narayibonye. Bino bintu se wowe kuri umudamu. Ngo wowe kuri umudamu hari abandi badamu byo byumvaho bikabiho koko. Kuri video ko? Eh. Ariko kuri video ko basambanira bate. Kwibyo nabyo giye ntabyemera. Donc ushobora kudasambana ngo imibiri ihure ariko umubiri wawe nka ureba. Ntabwo usambanye rero. Nibiki? None se aba Nuko no kwesha. None se abagabo uretse? Abagabo bajya kureba aba strippers urabazi? Bari abamansuzi. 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 Buro barasambana buri munsi. Eh. Koko bo turababona bambaye ubusa. Harabo duhura nabo mu mapisine bambaye ubusa. Nimba ari cyo mwita gusambana. Urumva kureba umubiri cyangwa se kureba ubugambure bw'undi muntu nimba ari cyo mwita gusambana. Ubwo ni ukuvuga ngo abajya mu mapisine basambana buri munsi, abareba abakobwa babyina muri filime cyangwa mu ndirimbo za Bruce Melody n'abandi basambana buri munsi, nimba ari cyo mwita gusambana. Ariko babagiye atariyo ntego ibajyanye, ariko nshobora kujya kuri video ko ariyo ntego injyanye nyamukuru. Kandi wavuze ngo ni ukureba. Eh? Wavuze ngo ni ukureba. Ariko njye ari ukuza. Uramutse atariyo ntego yakujyanye, wagenda wambaye rinete kugira ngo amaso ataza kugira ikintu kimwe abona. Babona. Ubwo rero iyo wagiye amaso wayashyize ku karubanda ngo abone byose. Ubwo no muri ibyo nabyo mu ntego zakujyanye nabyo birimo. Kuri wowe inama wagira bano bantu batuzanira ibibazo byo mu ngo zabo ni ibi ni iyihe? Ibibazo byo mu ngo njya mbona ubuhamya, abantu bagatanga ubuhamya kuriya. Hari uburyo ki abantu batangamo ubuhamya bukubaka abantu. Yego. Hari n'uburyo ki batanga ubuhamya bukabasenya kugira ngo bububake. Sibyo? Yego. Ubuhamya burimo igicu. Bariya nabo babizanye ari muri sense y'ubuhamya. Yego. Sibyo? Ariko bagakabya bagashyiramo montage. Iyo bashyizemo montage rero bisenya sosiyete, bikabasenya bo ubwabo, bigasenya umuryango wabo, bigasenya nabo bakomoka, bigasenya bikageza kure. Bigasenya n'umuryango nyarwanda. Abantu rero nibarekera. Nibarekeraho kuzana ibibazo byabo ngo babishyiremo gusebanya. Kuko iyo byageze mu gusebanya biba byahindutse ibindi bintu. Ntabwo biba bikiri ubuhamya. Biba bihindutse icyaha. Niyo mpamvu uriya mugabo bamukweze. Cyane. Niyo mpamvu reka nkoreshe ijambo rikoreshwa. Reka ndikosore. Niyo mpamvu bamutaye muri yombi. Sibyo? Iyo uje ukavuga uti umugore wanjye, iyo aza akabivuga ati umugore wanjye namufatiye kuri video call avugana n'abandi bagabo birankomeretse. That's fine, ni ubuhamya. Yego. Ariko kuza akabihindurira inyito, ari nayo mpamvu nakurwanyije ndavuga nti icyo mwita ubusambanyi ni iki? Nimba abantu batahuje imibiri, bihindutse ubusambanyi gute? Kiriya gikorwa gishobora kubera mu mutwe. Kubera biba bikorwa yaramupimye mu mutwe, yaramupimye mu mutwe, yashyize imwe mashini asanga ko harimo biberamo. Uretse nari ndimo mbivugaho. Nimba uje kuvuga ubuhamya bw'ibyagukomerekeje, yego, bikwinjiramo imbere ngo ucukumbure kugeza aho uvushije amaraso ibiri ucukumbura. Sibyo? Yego. Icyo nshaka kuvuga cyumvise. Yeah. Nimba ucukumbura ukavuga ukongeramo n'ibindi bintu uri muri kururira ibyaha kandi bishobora kugukurikirana at any time. Nari nabikubwiye uri mugabo nagende gake bazamufunga. Niyo mpamvu rero kuba wowe waza, hari abantu bumva erega hano burya hari abantu banahakorera terapi. Ntabwo ndi bubuza abantu kuza gutanga ubuhamya, ntabwo ndi bubuza abantu kuza kuvuga ubuhamya bya kuvuga ibyababababye. Hari umuntu uza akavuga pe akavuga ibyamubaje ariko adakabije. Yego. Agakira we ababonye havugira ibintu bye, ababonye haruhukira, ababonye hasorera ibintu byamubabaje agakira. Kuko anakura n'inshuti, akura abantu bamuhamagara akomera, akura abamushyigikira, akura abamuganiriza, sibyo? Byiza pe ntacyo bitwaye. Ariko wiza gutanga ubuhamya cyangwa se ibyo wise ubuhamya wowe ngo usebanye, wandagaze, uteshe agaciro mugenzi wawe. Aho niho bizagukurikirana ugasigara wicuza ngo si javesi iyo nza kubimenya. Abantu rero nibagende gake. Ibibazo byo mu ngo uvuga ati nyamara yandebye nabi rwose birambabaza. Umuntu azabyumva kuko nimba hari umuntu uzi uko bimera kurebwa nabi
bikakubabaza azabyumva cyane ntabwo ari impamvu singomwa gutanga details oya nta nugomba details z'ibyabereye inside sibyo abantu nibitondera ibyo bavuga nubwo bitaba ibya bitakuviramo icyaha kijya muri gereza bizakuviramo icyaha kizahana umuryango wawe ubuzima bwawe bwose hari umwana wawe azagera mu mwego dore cyane Se yavuze bine. Ariko ngo muzingo ibintu se akomuza amateka. Ibindi tuvugira hano na amateka wa muntu kandi azabaho ubuzima bwose. Ntabwo nazamubwire baraka ngo sibiki kiganire. Oya wanyishyura nanjye. Kuko ntabwo njye kukiguha wamfateye imbunda cyangwa ngo mfate mu mugozi ngo kimwe. Sibyo? Aho nakigusibisha cyabaye ku itegeko nakiguye ku bushake bwanjye. Niyo mpamvu bafite kwitondera ibyo bavuga. Cyane. Nubwo wakinsibisha rega haraba bamaze kukibona. Utakura mu miti banagikuyeho ubwo banagishyize aha banakibitse nza abantu babika ibiganiro bakanabisharinga handi ibi bintu tuvuga biragenda bikagera kure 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 cyane niyo mpamvu abantu bafite kwitonda mu byo bavuga okay tseraje wowe uruhamya ko urumpamya uko umudamu ateretwa cyane kurusha akiri inkumi umudamu arakomeza agateretwa tu ntamo donc nyine ngitanaga bakuntu giteye cyangwa abasore ntago bakangwa yuko uri umumama ahubwo ngo ubibamo umumama nibwo wagutereta cyane hari ikintu mbona gutereta ubundi abantu bagutereta iyo bagukunze yego bagukunze kandi iyo ukiri umukobwa igikundiro ufite nta hantu kigiye ubaye ngo ubaye umugore yego yenda bishobora guhinduka bitewe n'imyitwaro yawe nawe wayihinduye yenda iby'abantu bagukundiraga wabihinduye niba abantu bagukundiraga imyitwarire yawe ubaye umugore urayihinduye niba abantu bagukundiraga uko wari umeze ubaye umugore urabihinduye nubwo uwabagukundaga baragabanuka cyangwa se unababure bose rero kuba umuntu bamutereta ngo ni umugore ntabwo bivuga yuko umubare mwinshi wiyongere kuko abaye umugore ngo igihe yari umukobwa bari bake oya biratandukanye kubera yuko hari fakteri nyinshi nyine zituma abantu bagutereta ubwo nyine iyo ubaye umugore ukabona ukongera ibibakurura baraza ariko abagabo nabo ntabwo boroshye ugatereta umugore uzi ko afite umugabo mukaryamana n'ibikenewe iki byose ntabwo boroshye abantu baremye imbere si urumva boroshye ariko namwe ntimworoshye ukemerera undi mugabo uziko ufite undi mugabo abagore bo muna bitondere cyane mu bitondere cyane abagore bo barenze kutoro uratinya umuntu imana yagiye kurema ikabanza igasinziriza uwo mukuyemo wamenya baraganiriye iki yego yarabanje isinziriza we mugabo ikuvana mu rubavu irema umugore ugisinziriye wakangutse umugore yaremwe kare yagiye kare yaremwe kare wamenya baraganiriye iki Wabona yaramuhaye yemisi. Wabona yaramuhaye yemisi. Aha. Ariko arahira nawe nubwo akabye neza misi yo guca inyuma umugabo yari kuyimuhita. Ntabwo ariyo mvuze, navuze misi yo muri rusange. Navuze misi yo ntabwo ariyo mvuze, baraka ntumbeshye. Nka gutya wowe tuvuge n'urugero, uretse nka gutya wowe uri kumwe n'umuntu. Yo umugabo akubwiye ngo uri mwiza. Umugabo undi mugore wowe byakira ute ubwo nyine mba ndi mwiza byakira neza uri mwiza ni compliment rega mba ndi mwiza nyine uri mwiza urakoze uzi umuntu ukubwira iryo jambo very sweet tuvuge n'urugero akabikubwira akabona ibiganiro birakomeje akavuga ati ariko nshando akaguha appointment ati ndumva twazaburira nk'ahantu mugahura hano gukora mugiye gukora iki aho hano simbizi nyine akakubwira ko akagwa appointment yakubwiye ngo uri mwiza andi nyine akakubwira ngo nshaka ko tuzaganira akagwa appointment kuba umugabo yabwira umugore w'undi mugabo ko ari mwiza si ikibazo yego ahubwo inkurikizi za nyuma yaho nicyo kibazo Umugore ukurikira nyuma yaho umugore si umuntu umugore ni umuntu umugore si umuntu umugara avuze umugore si umuntu umugore ngo ugira gutya ngo umugore ugendana umuntu amezi icyenda umugore si umuntu umugore uhereza urugo akaguha umuryango umugore uhahira akaguha ibyo kurya
ukamuzanira ibyo wahashye we akaguha ibyo kurya akaguha ibyurya bitunga ubuzima bwawe umugore umuhurukundo akaguha iki urugo yego ubwo rero ibintu byose umugore yakirera kwe ara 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 arabyavura arabi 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 babyita kubitubura ubundi ubundi rutangaga amaboko yarambwiye nuko ngo byaje kwitwa nabi ubundi ngo cyitwaga igitubura muryango iki wati eh akura musaza ntagabeshya azi ikinyarwanda nyine ngo cyitwaga uranaga tubeshya cyitwaga igitubura muryango kuri munyere uranaga utangaga amaboko abeshya ariko ngo mushirise ni mu byita ibindi bindi Hey! Kweli. Wewe wagize ngo nikize. Gutungura. Ara bana shirise ni barawe. Ragira. Rero Eliana aragira uti nimba Mutesi abona ko namusebeje nanjane mu nzego najya kundega. Ufite umwanya se? Na mwanya afite. Kucyaho gite wagira Mutesi inama yo kujya kumurega? Oya. Ni nkiye inama wagira. Babona umuntu wasaze na umwe. Eh? Uramureka uriya mugore afite ikibazo akeneye therapy. Akeneye therapy for sure kandi noneho urabibona impamvu mvuze ko afite ikibazo urabona ko na n'uburyo ki ato yatangiranye avuga si afite ubu iri kugenda izamuka donc ubukana buri kuba bwinshi kubera iki kubera nibi byose abona by'ibitutsi bamutuka bikongera bikamusembura mu mutwe donc ameze nka wa muntu urabona kwa kundi imodoka cyangwa se moto ishobora gukora impanuka umuntu agataruka akajya ku ruhande ntahantu yavuye ariko akakomeza akaba ngo je suis bien meze neza niki urumva ntahantu yavuye ari kubona nta kintu yavuye ariko mwimbere arimo aragira mwimbere ahubwo abamuri iruhande nibo babona ko afite ikibazo afite ikibazo ni nabyo rero bari kwereka uyu mugore ko afite ikibazo she has to save herself ni itabare yes ni yiteho bagushakira nimero yiwe ukaba wamugira nk'inama byakunda nago njya nginama ku muntu utazi isabye agusabye nk'inama ya mbere wamuhane nk'iyi inama ya mbere namuhane kujya kure yibyo avuga sibyo akanirinda abamushuka kugira ibyo avuga kuko ndabizi namwe banyamakuru muri akiserera yego gutese kandi uhamagara umuntu ukamubwira ngo bakuvuze ibi ngo ariko buriya nta kuntu wamusubiza akabanza akitekerezaho akabanza akareba tese koko jyewe mfite ikibazo yego ese koko ibi bintu abantu bavuga nibyo ese ni hehe nabikosorera yego abanza tuze muri we abanza turisha ubwonko bwe kuko ni ikosa cyane kuzimisha umuriro ukoresheje peteroli sibyo umuriro uri muraka aho kugira ngo usukemo amazi ukameramo peteroli waka cyane arabona abantu bamucanyeho umuriro aho kugira ngo aceceke arimo arongeramo andi magambo arimo arakubaha ibindi byo kuvuga arimo arabaha ibindi arimo arabahereza ibindi byo kumwibaza kare wavuze ngo ni depression ukeneye ko depression yabishingiye ku kise ishingiye ku bintu byinshi uyu mugore namukurikiranye kuva njye nubwo yavuze ngo nta bwanzi njye ariko ndamuzi naramukurikiranye nakundaga gukurikirana ibiganiro bye nakundaga kubona akora ibiganiro ku bintu bijyanye n'ingo nabwo nkabona ntabwo numvikana nawe uburyo abisobanuramo ruhande rumwe ari mukuri urundi ruhande nkumva ntabwo mbyemeranyaho nawe ko ibyo avuga ari ukuri so nibyo nakomeje kuvuga ashobora kuba hari akantu k'akabazo gahari hagati ye na wa muryango ahora atubwira ko adashaka guhomba uri umuntu nakubwira ngo sinshaka guhomba ikintu sinshaka guhomba ikintu uzamutega amatwi hari uburyo cy'ababona ko agiye kugihomba ariko nyamara bura ntiwasanga Mutesi impamvu yacecetse ibyo bavuga ari ukuri ngo ko yasambanye se wagira ngo akore iki ninde agomba ibisobanuro hano ninde agomba ibisobanuro byo kuza kuvuga ko yasambanye cyangwa atasambanye iba yarasambanye umubiri yakoresheje n'uwe sibyo nta wagomba ibisobanuro kubera ko nta muntu n'umwe yakoresheje umubiri we
sinzi rero ikintu mushaka atobarere kandi ubanza ruri hagati ye n'Imana by the way abantu mwigize abacamanza nicyo kibazo cy'abantu mwebwe kuri isi mwigize abacamanza b'Imana kandi nta numwe Imana yigize itorera kuza kuba umucamanza Imana nizacu urubanza rw'umuntu kuko niwe ifite ibyazira ibyiziranye naho nawe hagati ye n'Imana cyane so rero niturekera kujajinga turekera gutera amabuye kubera ko tugiye gutera amabuye twahera kuri uriya mugore uriya twamutera amabuye menshi cyane kurenza Mutesi kuko hariya nabonye ikibazo ko ashobora kuba ahubwo uriya mugabo banze yaramwanze agatereta Mutesi kuko ntabwo yakabaye bigira ikibazo we mugabo wamwanze uriya wa murumuna wese niba murumuna nabitekerejeho nabyo irashoboka ko impamvu yagira ikibazo Mutesi cyane akanamwitendekaho birashoboka ko yari afitiye amaranga muti muri amugabo nawe akabona ntabwo amwitayo akikundira Mutesi kuko ntabwo umuntu yakugirira beefinga na kuriya nta kibazo gihari aba hari ikibazo kandi muzabikurikirane muzasanga ariko bimeze sana mugani ugakeka ko impamvu avugira mu munwa we cyane ari yihe urundi buri birashoboka nyine ari mari kinga inyuma ya rido y'ibintu byabaye ashaka kuvuga nyamara ashaka kugira ibikomere we yivura hari ukuntu ushobora kuba mfite ikibazo na Baraka urumva ariko kugira ngo nyisobanure nkaza ngavuga ariko Baraka kuki wambara igishati kirimo cya karoka tikube iki gishati cya kandi nimo ndi kinga inyuma ya karokaro ariko hari ibintu behind biri gutuma nakwiziritseho kubera karokaro nkurira kuri karokaro ariko hari ibyo nkurwaye nshaka kugira ngo mvure rero sinibaza ko uriya mugore igihe bamaze bamaranye hari nawe yakomoje avuga ku mu boyfriend bari bafite urumva nguri ngo bahuriye ngo Uganda urumva mu boyfriend warumufite ninde ni boyfriend wa Mutesi urumva amukomoza ko ntiyahatinze ahise yirukanka cyane agaruka kuri uriya mugabo France yego noneho ugiye nkibaza uriya mugabo nta muntu afite wo kuza kivugira werenda nta kibazo afite murumuna we ko ari we wakomerekejwe cyane ko ari we batwaye umugabo nta muntu afite wo kuza kwivugira ibyo bintu ko ari nawe twakumva akababaro yagize cyane ku rushuri kubimuvugira ku rushuri kumutiza umunwa n'amagambo kubivuga hari harimo ikibazo uriya mugabo François aho bazaza dusobanura hari ushobora kuba hari ukuntu uriya mugore yaramufite amarangamutima noneho François akikundana na Mutesi uriya bikamubabaza hari harimo ikibazo there's something wrong somewhere to be checking neza turasanga ariko bimeze kuri wowe inama wagira abantu baba hafi cyane ya Eliane ubwo turajya no kuri Mutesi inama wagira abantu baba hafi cyane ya Eliane uguhereye kuri famiye cyane cyane umugabo we ni nk'iyi famiye yo ni ye nyine ntahantu bamukwepera ahubwo inshuti ze nibamushyire kureye ni nabyo navuze ni Mutesi yakoze ikosa kwinjiza abantu baciriritse mu buzima bwe umuntu uteye kuri yabaciriritse mindly mindset y'ibiciriritse kuko biragayitse cyane biranasebetse kuza kuvuga ibibi bya mugenzi wawe nyamara watavuze ibibi byawe kandi ubifite ukibagirwa ibyiza uwo muntu abaciriritse ubwo rero n'abandi bari hafi ye bareba ibyo agateba ari magerera make bari mageramo Mutesi niko azabagereramo nawe n'abari hafi ya Mutesi se babagira ihe nama abari hafi ya Mutesi se nabagira inama yi na urimo Mutesi ntago ndahura na ntago bari bagutumye ngo bige ntuma ngo bikore iki ngo bigende gute tarera kujaka ko nkubita nuko ndi wa ngo bigende antuma ngo bigende gute muvugire muvuganire ngo harimo intumwa dani yewe ndimo hagati na hagati ngo hari intumwa Mutesi n'ubwo atavuga ngo ariko hari abantu atuma hari abantu bashinzwe kuvuga ibyo yakavuze wabaye Mutesi afite intumwa rwo rono namukunda do please yabakomeye nawe wakifuje kujya mu izo ntumwa bishoboka ari byo mbashije gutumika yewe ntabwo mpfa guhurura mu bihururitse byose hari ibyo nshobora gutumika kandi bigenewe gutumika kwa koko ari ngombwa ko bitumika izo ntumwa nazibamo
Erega Mutesi buriya ko Mutesi ni umudamu munyabwenge. Sibyo? Sinzi ni mama mutabibona. Ni umudamu munyabwenge kandi ugendanye n'umunyabwenge nawe umunyabwenge. Yego. Ugendanye n'uciriritse nawe uraciririka. Sibyo? Ahubwo buriya abantu bari hafi y'uriya mugore nabo jyewe mbimenye kuri inshuti ye ukaza mu buzima bwa ubumeze nkawe. Ubuciriritse nkawe. Yewe tubihariye nyagasani n'uzi byose twebwe twavuga gusa mu magambo make muri rusange nkanjye umbwengo ngire bano bantu bose inama mbabwire ko uko muza gushya tubona intambara zanyu njye mbisubiramo iyo byabaye ndishima kuko nibwo ncuruza ariko se turi mu bucuruzi rega none se badashwanye gutya twacuruza dute yego ariko ntabwo byubaka umurimo w'Imana nabo bwabo ni byubaka nabo bwabo ni byubaka ikindi cyakabiri birabasuzunguza inama nabagira bombi sibyo ku ruhande rwa Mutesi we yabikemuye kare yaracecetse which is good ndanabimushimira cyane rwose nanakomereza yego uriya rero nawe inama namugira ni icecekere kuko arimo aracana umuriro akongeramo agapeteroli kongeramo kamazutu kongera uraka cyane ni icecekere ariko ibintu the way it is for now bizagira igihe birekera ariko ntakomeza kuvuga akomeza duhicyo arakomeza duhereza ibyo tuvuga akomeza ducuruze nyine hana turenganyiriza ibyo tuvuga twebwe twe turi mu kazi turi gucuruza ya turi guhe munyarukire kuri iketi bishoboza umukore subscribe hanyuma murebe ikiganiro kiriyo kiryoshye cyane nakozeyo umupininga wowe ntuzane mukino reka njye ndapininga ariko usuzi ko turi abashuti banjye uzi ko uri umushuti wanjye koko inshuti ya gadasohoye si umwaka witangiye uteranye na ariko uzi ko reka nkubwiye ko mfite inshuti mbi nategereje ko hari umuntu wambwiye uti ngwino dusangire tube turi kumwe umuntu wabimbwiye n'umwe wowe wabwiye nde nikadusoze ikiganiro nayira nawe ngira akantu katari keza rero murakoze cyane murabeyeho uvugira abo nk'abashi ok murakoze cyane Imana irabahe umugisha mukore subscribe ya Ruben Yonsa nandi kumwe na narayira reka tumwifurize kugubwa neza murakoze cyane njye sinaga nzongera kukubwira ko uri mwiza kuraho kamera kuraho kamera mbwira